bakundangiyemo umujyanama mwiza byankubaza muri hehe kumbe bagiye kureba ikintu kubera ko ugenda gifite kuko ugenda gifite kansara y'ibiribwa rubaye n'urupfu njyanywe na cross country byaba ari sawa aka ni jyo kabya ariko karimo karanda buri minsi Bingibi bisa naho banangiye no kwiharubanda mwana jewe rero noneho kansara byose bakaritaho je ntabwo ubundi ntabwo wakagombye ntabwo twakagombye kuba tuja kwa kansara jewe ubundi bingibi twakagombye no kubyikemura nta kibazo kagiye gukora icyo wahise ibi twakagombye no kubyikemura tutagombye kwiteza Babylon ariko uraza imbere Babylon inyabo kansara y'abaje najaji kansara bite mani kansara rero ubu nenzanye baby yanjye kugira ngo turebe ko twahindura imirangora bya danje iyi baby ukwireba irananiye neza urabona rero buriya uri n'umuntu buriya nemera bya danje kubera ko mu gihe cyanyu urabona ko nawe mbega urabona mu gihe cyanyu mwari amabebe ariko yibyuke ariko agenda ukuntu buriya niyo uvuga buriya mba nkureba mba ndeba mu gihe cyakuntu wari baby ya danje iyi baby rero ingiye ureba uyingiye ni baby yanjye ngewe nibyariye ariko iranzirananira irimo hamwe ibintu by'amafege irimo yitwara nabi bya danje none rero nkaba nkazanye ahangaha kugira ngo urebe ko nyine wakoresha nyine muri bwa buryo bwa nyine bwa kansara nyine kugira ngo turebe ko hari ikintu nyine kahindukaho ariko rero mugerageze kuvuga imvugo numva ubigiye wahereye uvuga nta kintu ko ari ikintu kizima nta kintu ndumva nyine aho udasobanukiwe se ni nkahe nyine urumva icyo nagusobanuriye aka kabebi nyine ninjye wakabyaye nakanjye nibyariye ku giti cyanjye wenda utaza no kureba ukakareba ugasanga nyine ari akantu nyine kakabe gutya wumva n'agashoremo ibice bya danje nyigashyira ku myako nyine kubera ko ubusanzwe mba ngira ngo nyine nzakabyaza uwo musaruro ubu nari natangiye no kuzibara mana nari natangiye kuzibara inyubara za miliyoni nyine ku buryo nyine akantu nyine kagatipe gashobora kuza kaza kagasanga kuko mfite baby isobanutse ku buryo ngaca iritubutse nkagaca iritubutse ariko kubera ibintu by'amafege niyo mpamvu mpuzanye kamwe ifege urabona ngewe hari ahantu ntuye ninjye muntu w'iniga uhari hari ahantu ntuye ninjye muntu w'iniga inyumba yanjye mbega ifite ibintu by'ibyumba nka 15 urumva rero hari ukuntu ngira nyamwumva kose karimo karasanga nyumba nikasanga mu cyumba aho ngaho noneho kakaza gaturuka hirya ngiyo uyu mwana mufege ibi no kuvuga urabizi neza uhagazeho ngiye ugeze mfata nk'itabi hano mwahaje kugira ngo mbagire inama ariko ngenda basaba kuvuga ikinyarwanda neza mu bintu numva nsobanukiwe ubwo igihe wahereye uvuga aranywa ibiki ibivege n'ibiki itabi ari kuvuga itabi kansara n'urumogi agomba kuba ari ariko kucywa mbere Babylon man hari ikintu nigeze mpimba uvuga ibyo ushaka n'uburenganzira bwawe nushaka uvuge kunywa na mugo ibintu byose ntabwo nagushoyemo ibiceri byanjye byose ntabwo rwembe manera ushaka mbigusubize se nyine bikoze nk'inshingano z'umubyeyi nese ko mba ngira ngo mushyire ku myako noneho nihagira n'umutipe wakaje nyine
izo peso nyine amene hasi nanjye mvuga ngo ngewe na mana waretse kumbabaza. oya nimureke ibyo bibazo birasobanuka. ndashaka kukubaza wa mwana we unywa itabi ryahise kansa no kuri kwimana ntatabiho. Ese ubwo uri kumbona urangwa umeze nk'umuntu w'itabi? kwiga wiga neza. Kansa cyetse nkweretse n'inda. Reka mubwire aho ngaho utarahagera. Ngewe uyu nguyu mvuye ku ishuri ryabo. Ngewe mvuye ku ishuri ryabo wakwereka. Noneho ku ishuri ngo abayigize ukuntu yigize umuntu wadanje urumva noneho indangamanota ye nta nubwo uri wakifuza no kurebaho n'amaso. urayififi ngaho mwereke iyo ndangamanota noneho arebe ukuntu muri Babylon noneho urenze muri babisi nta kintu nigeze nkwiba nagushuyemo ibiceri bya do sibyo nakubwiraga iyi si ifege sibyo nakubwiraga reba sibyo nakubwiraga reba niyo fege reba niyo mace kwera ujyana ku ishuri usohotse gato byo wareka nkakavanamo yanjye nkawumira ngenda usohotse gato ka Babylon ndaguhamagara usohotse gato genda bisi gusa genda uzanire uyu mwana cyangwa niba hari amata cyangwa niba hari ji muzaniye. nikoze mwana ibi bintu niwe wari ubibitse ubinywa n'uwo wari ubitwaje ese ikintu gituma wiyabuza ibi bintu ni iki? Kansa biga n'ibyanjye ko n'undi murabimfatanya sinabihakana. Ariko nubwo wumvaga papa yivugishwa biriya bintu ngo ntanywe itabi ngiye ibintu byo kunywa itabi niwe nabikuyeho. Yagiraga atya akajya afata itabi agata twa tuntu twayo two hasi nyine nanjye nkagenda nkadufata nkatunywa noneho bigira ngo ngiye numva ni ryiza vuga tubwo na papa akomeza kurinywa nanjye nkomeza ndimo ndangije mva kuri ako gatoya njya kuri rinini kuri ryose nyine tajya ndimo nta yindi mpamvu iri gutuma nk'itabi niyo ngiyo ngaho nakoze umbwije ukuri nta kindi kibazo ufite? ntacyo kansa ni ukuri so nta kibazo mfite ntacyo. reka mpamagara gake rero yicarire. waza tukaba tuganira hanyuma hari ikintu mugezeho reka nzi ubwo ngubwo wenda ubwo wamaze kumuyoka neza ubwo wenda haravamo igisubizo. sinakubwiye ko ari babisi ntabwo wumvishe ubu babisi bwe ahantu bushingiye. ihangane niko bimera ibintu byose umuntu abonye agerageza kwihangana. mwana waretse kungora mwana maze mwana wa ibyo tubonye turabibonye ariko ugerageze guhagarikira ikindi kandi unatubwiza ukuri kuri byose marayo maramaza. oya navugisha ukuri oya aranguza yabivuge nese kansa nimbivuga rero nk'upa yaranyiciye amfatanya itabi gusa nimvuga ukuri kwanjye ko urana atarahita nkuraho umutwe ntajya gutwara. Ngewe wigeze ubona mbaba bisi ngewe igihe twabanye cyose wigeze ubona hari ibintu by'imirwano hari uyibaye ubu nonaha ariko ntajya gutwara humura. kansa nese banze nsezeranye ko nta kintu ari bongere
cyangwa se umbwire imiti nigumira ahangaha wenda ndabikwemereye ngewe urabizi igihe twabaniye nta bintu by'imirwano byigeze biba iwacu ubu se nibwo vugisha ukuri kuvugisha ese papa nacyo ntwara wimubwira kansara ni umuntu nawe uyoka kansa nyine cyo koza natakubeshya bya byose nakubwiraga nakubeshyaga nyine impamvu yabiteye ko nkwizi itabi zose papa nacyo ntwara ariko si ngewe kandi ntacyo gutwara sawa nareka ngewe sindi babisi nkawe ngewe sindi babisi nkawe ngamva nkubwire ngareka mvuge nyine kuva namenya ko nwiteye Kwasi wambwiye ko nta kintu uri bunwari se mugize ute have ndetse nambwiye ko muri bunwari mureke nyine mbivuge sukuru ashaka reka mbivuge ko nakumira bungura ngewe yawe twashaka ukuri ikibazo afite ihanganiriro